Luka William akubwira uturi inshuti nziza mana. Buriya kano karimbo reka ngatura abantu bitangiye umutima kandi bakawitangira, bakitangira umutima yabo bakayiha Imana. Babwira uti mambo vipi, aracyari King Boy. Babwira uti mwizi minsi nta kindi kintu natura abakiriya b'iwacu kuri The Victor usibye akaririmbo. You placed gold on my finger. Aho wafashe izahabu uzishyira ku ntoki zanjye. You brought love like I've never known. Uti kandi unshyiraho urukundo rurenze, urankunda birarenga, nanjye mbona ntabwo nigeze mbibona. You gave life to our children Aho uti kandi ikirenze wahaye abana bacu ubuzima. and to me Aho uti nanjye urabuma a reason to go on. Aho uti kubw'impamvu yo kugira tubeho kandi dukomeze tubeho, dukomeze dutere imbere. You're my bread Aho uti Mana uri umugati wanjye. when I'm hungry. Aho uti mu gihe mfite inzara umbera umugati. You're my shelter Aho uti kandi ukaba umutaka wanjye. from trouble. Aho uti kuva mu muyaga ukomeye cyane kandi w'ibibazo ukambera umutaka ukomeye. You're my anchor Aho uti kandi uri inkuge yanjye. in life's ocean. Aho tukambera inkuge yanjye mu buzima bw'inyanja. But most of all, Aho utariko ikirenze byose, you're my best friend. Aho uri turi inshuti nziza. Aka karimo reka gatura abakiriya b'iwacu kuri The Victory. Mbabwira uti kuri Dakika Films mwizi minsi niho tutwikira. When I need hope Aho uti mu gihe mba nkeneye icyizere and inspiration, nkeneye n'umurava, inspiration, you're always strong when I'm tired and weak. Uti Mana yanjye ukomeza uhora iteka ukomeye kandi ukankomeza mu gihe mba nacitse intege. I could search this whole world over, Aho uti kuba icyo nashatse icyo ari cyo cyose ku isi yose, you'd still be Aho uti byose byo nabonye, everything aho turacyari buri kimwe cyose. Mana yanjye uracyaruta byose byose nkeneye. I Uri buri need. kimwe cyose nkeneye mu buzima. Buriya rero bamwe baba barinangiye imitima yabo, ugasanga barihebye, ariko reka mbabwire uti mu buzima bwose uba urimo Imana ibikuruzi ibikureba. Niyo mpamvu twe tuba dusigaye nyine tuvuga Ikinyarwanda kiba kinapurusumye singorane. You're Hey! my bread Aho uti Mana yanjye uri umugati wanjye mu gihe mfite inzara. when I'm hungry. You're my shelter Aho uti kandi uri umutaka wanjye. from Aho turi umutaka wanjye, umbera umutaka ukomeye cyane mu muyaga w'inkubi y'umuyaga ujya muyaga wica nyine, ukantabara, ukambera umutaka, ukambera inkingi. You're my anchor in life's Aho uti kandi ikirenze uri inkuge yanjye mu buzima bw'inyanja. Aho uti nimba isi ntuyemo ari inyanja, wambereye inkuge, ntabwo isi izigera induhamisha. But most of all, Aho uti kandi ikirenze byose, you're my best friend. Aho uri inshuti nziza yo. Abandi basigaye bamenya ko Imana ari inshuti nziza, naho ibindi ugasanga bibyukira mu mayoga birasamye. You're Ariko kunywa ntari icyaha. my No gusinda nicyo cyaha, ngo rata abasinzi. bread when I'm hungry. Aho turi umugati wanjye mu gihe mfite inzara. You're my shelter from Amagambo yisubiramo avuga uti te nawe uri umutaka wanjye mu bibazo, mu muyaga w'ibibazo bikomeye cyane. winds. Rata mujye mwibuka Imana, ntimuzabe nka cya nshuti Joseph arya komana nshuti ntusigaye usinda, ugasanga ari kuyomberana nyumba kumi kabanda yasamye. Kababwira uti mambo vipi, aracyari King Boy. Kano karimbo reka gatura Abanyarubaya mwese, bibutsa ko agasobanuye mwizi minsi ari muri Congo. Noneho mu Rubaya dukorera kuri The Victory Entertainment. In life, Ukeneye kwamamaza cyangwa se serivisi izo arizo zose, 089 61 93 03, ukaduhamagara kuri WhatsApp. Apana bijya byanyu byo umpamagara uvuga ngo haro, ngo nijye runaka, ngo ni kingi boy tuvugana, nkagukupa. but Buriya mba nshaka umuntu umpamagara uvuga uti: "Mfite amafaranga, dukore deal." Singora. You're Mba ndi busy n'akazi. my best None reka ngatura n'abamotari bose, ibimotari byo mu ruba bitwara nk'ibisazi biri aho byasamye. Akarimba kavuga: "Turi inshuti nziza Mana." Reka ngatura abasepake n'abadivere kumarange. Buriya amadini ndayakunda, ariko usanga abayobozi bo muri bakunda amafaranga. Buriya nanjye ikintu nkunda cyane kurusha ibindi ni Imana yanjye. Ariyo, noneho hagakurikiraho n'amafaranga. Atazagira umuntu ubabeshya ngo Kingi Boy akunda umuntu bwahise. Nta na rupita yazinyombera ngo: "Ah, nimero yawe, nimero yanjye." Se ufite amafaranga? Keretse wenda uri manager ukora kuri banki, yo naguha nimero yanjye. Okay, noneho cawu cawu, ureke twitangire filime yacu. Kandi mwakoze, mbibutsa ko mwajya mudufollowinga kuri Dakika Films, mugakora share nyine. Abanyarwanda, dore ko mugira amashyari mwasamye.